bakunzi ba Chorale de Kigali aho muri hose turabasuhuje dushima cyane uburyo mudahwema kutugaragariza ko mukunda ibihangano tubagezaho haba ari ku mbuga nkoranyambaga cyangwa no mu bindi bikorwa duhuriramo bitandukanye kuko byagiye byifuzwa n'abatari bake muri mwe mushaka kumenya amateka ya Chorale de Kigali tugiye kubamara amatsiko muri filme mbarankuru twabateguriye muzasobanukirwa kurusha amavu n'amavuko ya Chorale de Kigali uko igitekerezo cyavutse abafashe ya mbere mu gutangiza iyi Chorale uko yagiye yubaka mu bihe bitandukanye kugeza ubu n'ibindi byinshi biteye amatsiko muzakurikira mu karushaho kumenya neza Chorale de Kigali mu rwego rwo kubageza ayo mateka muri iyi filme ya mbere ku mateka ya Chorale de Kigali twegereye abanyamuryango bayiririmbyemo mu myaka yo hambere ndetse n'ababanye bya hafi n'abanyamuryango b'ikubitiro batubwira byinshi bamenye ku ishingwa ryayo Reka tubashimire rero ko mwitabiriye ubutumire bwa Chorale de Kigali. Uyu munsi dufite ibyishimo by'uko turi kumwe n'abantu bayiririmbyemo mu myaka yashize cyane, mu myaka ya za 60 kuzamura. Bikaba ari ibintu bikomeye cyane kuko urebye ababyiruka bari muri Chorale de Kigali yemwe n'abakunzi bacu hirya no hino abazi amateka yayo ntabwo ari benshi. Twifuje rero kugira ngo tuganirize abayibayemo muri iyo myaka kugira ngo baganirize abakunzi bacu ariko cyane cyane baganirize n'abanyamuryango ba Chorale de Kigali bakiri batoye uyu munsi bamenye Chorale de Kigali yavuye hehe. Ubwo nagira ngo rero ntangire mbasaba kwibwira ababakurikiye muri bande Chorale de Kigali mwayigezemo ryari, mwari mufitemo iyihe mirimo muri Chorale de Kigali. Twahera kuri ku ruhande rw'ibumoso. Nitwa Gasansira Stanislas Kostika, nkaba narinjiye muri Chorale de Kigali mu 1972. Naririmbaga ijwi rya tenor. Ibyiza cyane. Ese hari nk'akantu waba wibuka watubwira muri tenor yawe niyo kaba ari umugemo umwe ariko tukabyumva? Ijwi ryanjye ryarapfuye kubera gusaza no kuyo ariko ntabwo naburiza. Roho yanjye, roho yanjye si sazanye ibitego rwose birumvikana. Twakomeza rero twumva nokurikiye. Yego. Nitwa Uwimana Jean Marie Jane. Binjiye muri Chorale de Kigali muri 1971. Ndumva misambi naririmbye muri Chorale de Kigali ari Ascension ya 1971. Byiza cyane. Okay. Mwebwe mwari mwakoraga iki muri Chorale de Kigali? Mwarimbaga muri hejwi? Bon, nari organiste ariko hari umusaza witwaga Mbarushimana Leo. Iyo yabaga atabonetse nacurangaga, ageze aho arabireka noneho nkomereza ko. Ubwo rero wacuranze nawe turagira ngo ugire akantu dutereraho nk'umucuranzi wa Chorale de Kigali muri iyo myaka n'abakurikiye bumve uburyo byari bimeze. Ngiye gucuranga Dusingize Imana ya Solvia Muremyi. Byiza cyane rwose, birumvikana ko intoki zawe ntabwo zigeze zitana niko navuga. Turakomeza ikiganiro cyacu kandi ndumva tuza kuganira byinshi ku indirimbo zaririmbwe n'ibindi byose byaranze amateka ya Chorale de Kigali. Reka tugire ku ndi mutumirwa atubwire nawe, atubwire igihe yagiye muri Chorale, atubwire ni naho yaririmbaga, ijwi yaririmbagamo. Nitwa Rwamukwaya Leonard. Yego. Ntabwo nigeze njyamo ngo njye guhora ndirimba igihe cyose baririmbye. Yego. Ariko naturanye nabo.
hafi wose baba rero bi bara ahantu bicariye bahimbawe nkabegera ngumva bikunze nanjye nkajya ndaho buhoro buhoro gusa ariko ntabwo nigeze nta myitozo yigeze yitabira yabo ya none ndumva bona urabazi uzi uburyo bizirwaga indirimbo baririmbaga urazizi ubwo mu biganiro hari ibyo ugenda utunyuramo muri makeya numvise rwo mwese mwararimbyemo kandi mufite amateka koko muzi nagira ngo murebe akaririmbo muririmbira abadukurikiye kugira ngo bumve bibuke ibyo bihe cyane rwose birumvikana ko mwese mwanyuze muri ritorero kandi biragaragara ko mukibyibuka ahubwo turabashishikariza kugira ngo muzagaruke mujye mutoza n'abakiri batoya amajwi aracyari rwose ngo nagira ngo dutangire ikiganiro cyacu naho byanditse ngo ugende usoma nibura ntabwo biba byoroshye ariko muracyabyibuka birumvikana noneho rero ndagira ngo tutangire tuganira kuri Radio Kigali ubundi kwa do kigali yashinzwe ryari kwa do kigali yashinzwe muri 1966 ikaba se yarashinzwe nande abayishinze bari bafite intego urebye Matayo Ngirumpatse yari umukozi wa leta na Solvia Muremye umukozi wa leta nawe yakora kuri Radio Rwanda Gatarayiha Nepomuseni ahubwo isi yanabaye ministre n'umuhungu wa Otto Rusengiza Ndekwe ubwo rero aho bahuriraga nyine baje nko mu misa n'ikibazo guhuza igitekerezo cy'uko ababaye mu maseminari bahari bakeneye kuririmba ko bakwishyira hamwe bagashinga korari nicyo gitekerezo nibo cyavuyeho mbese umuntu yavuga ko aribo bayishinze ubwo twavuga ko abantu b'ingenzi bashinze kwa Radio Kigali Solvia Muremye atakwe umuntu kompositeur organiste hagatoya Solvia yagiyeho kumukurikira ngo aze Perezida Kayibanda amaze iminsi mike akora niwe wabonye Karangwa ati uzi Solvia ati ndamuzi ati vite aguha imodoka ugiye kumunzanira ariko ubwo Bakarangwa bari baratangiye kuririmba Solvia araza perezida ahita amuha akazi kuri Radio Rwanda na Karangwa yakoraga kuri Radio Rwanda nuko byatangiye bagenda baza abahanga binjiramo nuko byo byakozwe igasase ndabona afite icyo ashaka kunganira uko nibuka hari umwe mu ba fondateri witwaga Kalisa Kalisiti nawe
yari mu yaje hamwe na ba soruve na ba nabakarangwa yaririmbaga tenor yatangiye nawe muri 66 uko yabimbiye kandi nanjye uko mbyibuka kandi mbizi Matayo Ngirumpatse yaje nyuma cyane avuye Butare uti gute je nakoraga kuri prefecture Butare nka statisticien ariko ndi umukozi wa mini plan Matayo ari premier substitut I Butare ari nawe wari premier substitut wenyine mu Rwanda ari ku cyicaro cye kiri I Butare noneho I Butare Matayo yahahimbiye agakorari twari turimo nabitwa ba Joseph Rindiro bitwa ba Mazuru Charles benshi banyetera Celestin nabo umufaratiri ngabo bari bakameza bari baraniganye noneho Matayo baza kumutegeka noneho kuza muri capitale mwe ku cyicaro nyacyo nyine cya premier substitut ugomba kurebera igihugu cyose agomba kuba mu ntara noneho ubwo niho bamuhaye imitasiyo ngira ngo ni muri za 70 cyangwa mirongo 69 azi Kigali ubwo yasanze ba Matayo baratangiye ikorara njye ndabikubwira kuko umuhaye imitasiyo ninde Matayo Ngirumpatse yaje I Kigali nka premier substitut ugomba kurebera igihugu yicaye muri capitale apana mu cya mu ntara ubwo yasanze ahubwo bande yasanze bakarangwa na ba soruve baratangiye korari nge nari ndi muri korari ya Matayo I Butare muri za 68 iri 69 cyangwa wenda yavaga yakaza rimwe na rimwe yazaga nk'umuntu uje gutanga amaraporo agahura na ba soruve abo ngabo bari inshuti cyane ndibuka ko na Matayo yahimbye indirimbo roho yanjye irase roho yanjye irase ayihimbye ari ya mbere soruva aramubwira ati persevere atura umuhanga ahubwo naho Matayo yatangiye kugira courage yo guhimba indirimbo yiva inyuma arahimba koko ariko ubwo muri 70 69 gutyo sinibuka bamuzana I Kigali nibwo yaje kwiyenkorpora muri Chorale de Kigali ariko ubwo wenda baranafatanyije kuko yahoraga azi Kigali nk'umuyobozi w'urwego rw'igihugu shatse kubaza nti umuntu abaje rero ko abantu bikubitiro bashinze Chorale de Kigali ari bande twakwemeza nde twavuga ko ari nde twabwira abantu ko ari nde umuntu wese uko na ntabwo byatangiye ngo korale ihite itangira bagombaga n'uruhusa rwo gutangwa n'abasenyeri byari bikomeye misa yasomwaga mu kiratini yagombaga kuririmbwa mu kiratini ikagira indirimbo nke cyane byabaye byiza rero perezida Gregory amaze kurahira afashe ubutegetsi nibwo yafashe imodoka abwira Karangwa ati vite vite genda ujye kushakira soruve Karangwa aragenda ati barakuntumye soruve ati ndagiye bahari baramfunga ageze ku kazi aho bakoreraga batangira ati ufite ahantu uzaba Karangwa abwira soruve
Perezida akimara kurahira yahamagaye Solve byari kugira ngo korari
ishingwe icyo gihe byabonye ngo aze muri korali bya kuko icyo gihe akirahira ndatekereza ko ari za 62 62 ubwo korali do Kigali yabaramuhamagaye kuri manda ya kabiri muri za 36 za 36 habaga matora imyaka irushe iyo ngiyo ko yari hariye ntabwo yari yihamagarira gice abanyura matwi babaga igitaramo abandi rero yabari nayo mpamvu bafashe izina rya Pride do Kigali kugira ngo berekane ko ari abanyakigali nyine abanyamujyi abantu babamenye abandi babaga igitaramo abanyura matwi nta nubwo baririmbaga indirimbo za baririmbaga indirimbo za politiki bagasengeza ba baperode bakayibanda bagasengeza Repubulika ibintu nk'ibyo ariko barimbaga na misa muri katedrali Kabgayi nigeze kubacurangira ndi muri seminari sana nagiye kwibinangira muhe mwaka 66 n'umwaka w'ibikorwa byinshi nkurikije uko muri kubivuga ubu rero korali do Kigali ishirashingwa mu byo mubona umvise nta badamu numvise mu mwagiye muvuga no kubera iki yatangiye ite harimo abantu bameze baturutse mu mwatubwiye abaririmbaga amajwi yose arahari byarimeze bite nuko birumvikana nuko ikibazo cyawe ni cyiza cyane amanota yari yanditse bazi kuyasoma abo twababwiye abagore rero ntibashobora kuzamo kubera ko uzi ko mu mashuri y'abagore nta na muzika bigaga asa n'ikiratini bari baze kandi batangira abagabo gusa abantu ntabwo babibona ukundi oya ntabwo babyibazagaho oya we ntabwo babyibazaga byajane ntabwo byari byakabaye mu bijyanye n'amajwi ndavuga tenor bass ngo tuyazi alto na soprano amajwi yose arahari bo ikiratini baririmbaga muri paruwasi paruwasiye rome iriya izwi iri mu indirimbo za kiliziya nizo kenshi bakoreshaga iz'amajwi menshi zatangiye kuza abo bakompozitori baziririmbye asoruve aririmba za ahimba za ukisoru za konfirima hari na za zindi za seba kigali ex biri tutumu ni zongizo za aha ese umuryango umaze gufata utangiye mu byukuri kuririmba hari amategeko wari ufite cyangwa abantu baraza gusa kugira ngo bahure biririmbire hari icyo bagenderagaho kigomba kubayobora yari ntuza yari association spontane nta ariko aho bageze baza kwandika utuntu dutegeko ni nka twa article tungaye nka nk'icumi ariko atari association nyayo ubwo twaba twanditse muhari mwebwe mwarahageze n'imbere uko wabibonye ese bahura nta buyobozi bagiraga urabona inzego z'imiyoborere ya association nubwo yaba iri spontane ariko ikaba ifite inzego nta nzego bagiraga ngo babe bafite uburyo barorganize bagiraga perezida nka perezida wa mbere wa korali do Kigali ni yewe umuntu yavuga ko yaba ari Mbarushimana oya muhungu wa Dusingiza Ndekwe uto gatarayiho baramutuye ariko ati mumenye ko ngiye kubakorera icyumweru gusa yarasetsaga cyane ntabwo ari cyo yakoze gusa ariko
yari umuhungu yari umuhungu uganira usetsa mwiza cyane ubwo tushatse kubanga muri za 66 ukora rishingwa umuyobozi wa mbere na mbere ni gatarayika igirango yari yuye nk'amezi abiri cyangwa atatu asimurwa nande ninde Je suis un peu plus de temps. Kurare do Kigali ivutse yaje imeze nkaho ikonkurensa abanyura amatwe mbese bamate bavuga bati abanyacyaro bagire korari twebwe tutagira korari kandi turabasirimo niyo mpamvu bafashe kurare do Kigali kugira ngo berekane ko ari abanyamujyi nyine abo baririmbiraga nicyo nshaka kumenya bo bishimiraga ibyo abantu iyo kurare do Kigali iririmba se babonaga ko ari ibintu bidasanzwe ndashaka kumenya ko byafatwaga urebye indirimbo barimbaga nizihese ni Gregorie umisa ni byo bigira ese abakristo babaga bazize no bakaziririmba birati eza kirie za Gregorie ze mama sibo banyigishije credo na za Gregorie zo ngizo se umutwe rwose bakaririmba no guhereza twaherezaga mu kiratini ese ubu nta kantu ko mu kiratini mwibuka niyo kaba ari gicirizo gusa mu majwi gusa yanyu tudacuranga Je ne sais pas si tu as vu ça.
Gloria in excelsis Deo. Cyane byiza cyane rwose birumvikana ko mwaririmbaga neza kandi n'ubu muracyaririmba neza birumvikana ko mwarahanyuze rwose mwarahanyuze kandi muhacana umucyo nyuma yo kuganira n'abanyamuryango babanye n'abashinze Kohale ndetse bakanaririmbamo mu myaka yo hambere nk'uko mumaze kubyiyumvira twaje no kumenya umwe mu banyamuryango w'ibanze uzi neza ishingwa rya Kohale de Kigali kuko nawe yari umwe mu bayitangije twamusanze hatuye Nyamirambo atubwira byinshi benshi tutari tuzi ku ishingwa rya Kohale de Kigali ese waruzi uko igitekerezo cyavutse niba ndese batumye Kohale de Kigali ibona izuba bari bahuriye hese byose ni mu kiganiro twagiranye nitwa Fidele Nkurikiye Umukiza nkaba nifitiye imyaka yanjye 86 ubwo rero aho nakoze cyane nakoreye leta ni muri Radio Rwanda kuva muri 65 kumvise ko mwarimye muri Korali de Kigali rero niyo mpamvu twanabasuye Korali de Kigali rwose nayiririmbyemo ahubwo ndi mu bambere bagize icyo gitekerezo cyo kuyishyiraho mwayishinze mute rero igitekerezo cyaje gite ntabwo ari igitekerezo kimwe ni muri 40 muri Radio Rwanda icyo gihe nakubwiye natangiye muri 64 mu kwezi kwa 10 ariko muri statut byarana banyemereye ku mukozi wa Radio Rwanda muri mu kwezi kwa mbere muri 65 ubundi byarese yaje abimezi nka 3-4 namaze muri Radio Rwanda rero nasanze y'abantu b'inshuti twatangiranye banyigishije akazi barimo nk'uwitwa Claver Karangwa n'abatekinisiyen uwitwa Nganyira umugore niwe mwamenye cyane Victoria naho abasanze bagiye kujya muri stage mu Budage bajyayo koko Nganyira agenda n'umugore we wakoraga kuri radio Victoria icyo gihe dusigara kuri Radio Rwanda Karabiri Karangwa twarakoranaga ari muri programme jyewe nkora muri mu Journal Parler de France makuru mu Gifaransa ubwo rero urumva iyo myaka abantu twari twarabanye no mu iseminari Karangwa tukajya duhurira rero no mu misa zo ku cyumweru twakunda kumvira misa muri Sainte Famille Nyamirambo yari taraba paruwasi hari abapadiri bo muri koleje twari dutuye Nyamirambo hariya ariko rero kumva misa twakundaga guhurira muri Sainte Famille Nyamirambo yaje kuba paruwasi nyuma Saint Michel nayo yari tarabaho Saint Michel yari tarabaho paruwasi nkuru yari Sainte Famille Sainte Famille ubwo rero kubera ko ariho twahuriraga mu misa tukahurira n'abandi bantu b'inshuti zacu
barimo nka Leon Barushimana no umuntu twakundaga guhura nawe ku cyumweru mu misa mbese abantu bose babakozi bahuriraga muri Sainte Famille mu misa yo ku cyumweru tukaba rero twarakundaga no kuririmba iyo myaka urabizi niho inama nkuru ya Kiliziya Vatikane ngira ngo yabaye muri 63 bakaba baravugaga ko rero si nta mategeko ya Kiliziya ko bagomba kuririmba mu ndirimbo mu mico ya bakiritsi barimba mu mico yabo rwose ubwo icyo gihe mwakoraga mu kiratini ndakeka ni kiratini nyine ariko rero nyuma ya Vatikane urabyumva abayobozi ba Kiliziya ntibashakaga ko turirimba ikiratini tukabyumva nyine kubera iyo ayo mategeko ya Kiliziya noneho kubera ko twahuye abenshi twari twarize mu seminari nka Leon Barushimana yize mu seminari Karabel Karangwa nitwa Karisi Karisiti n'abandi benshi hano muri Kigali babize mu maseminari bakunda icyo kiratini tugashaka kukiririmbamo ariko rero amabwiriza ya Kiliziya yarakomeye bati nimuhimbe mu Kinyarwanda abarusha muzajya muririmbamo niba mushaka kuririmba cyangwa se abazi kuririmba nimuhimbe Ikinyarwanda ubushobozi amategeko turayubahiriza koko nubwo twatekereje rero kuba twatangira korari twumva abaririmbyi b'icyo gihe rwose ba muri Sainte Famille nabo barishakishaga nta ndirimbo zariho za misa twumvaga bataririmba neza turatekereza tuti kuki tutakwishakamo abahimbyi tukazihimba kandi tukaziririmba padiri mukuru wa Sainte Famille rwose ni umuntu watwumvaga icyo gihe ndakeka ko yari ni Musenyeri Nikodemu icyo gihe nawe yaradufashaga ubwo ni za 65 Barushimana niwe twakundaga kubahurira na Karangwa nguwo n'abandi benshi nka abantu twize mu seminari noneho turareba dusanga ari twebwe babwira icyo gihe rero aba n'abandi bose bashoboraga kudufasha turatekereza icyo gitekerezo Barushimana cyakira vuba cyane yari umuntu ukunda gucuranga niho hari inanga rero icyo gihe kuri Sainte Famille Barushimana akayicuranga ariko yareba abacurangira agasanga batakurikira ni ku gitekerezo cyavutse Barushimana rwose ari mu babitangiye n'umukwe we Nsanzimana wakundaga kuduherekeza mu misa na Karabel Karangwa na Gatarayiha Jean Baptiste abo twakundaga kubahurira ise nawe yakundaga kuza mu misa bitwa utorusinyiza ndekwe yari minisitiri icyo gihe igitekerezo rwose turakinonosora twemeza ko dukwiye gushinga korari erega nuko korari do Kigali yatangiye kubera ko tutashoboraga gukurikira indirimbo tutari twarize barahimbaga cyane ariko rero izo ndirimbo z'abantu bahimba ariko batarabyize tukumva bitatunyuze tutereka tuzashaka ukuntu twagerageza gushyiraho korari tuzajya turirimba no mu Kiliziya Musenyeri Nikodemu abidusaba cyane natwe kandi tubishaka nuko korari do Kigali yatangiye n'amateka meza hariho ari batubwira Sorve abatubwira Matayo abatubwira Muswahili hari amazina menshi bavuga ubwo ayo mazina yo yaje mu ryari byaje buhoro buhoro rwose kukubwira igihe sinakishobora kukibuka neza ariko bahise bumva ko ubwo bushake bwo gushyiraho korari buhari Matayo rwose abyumva vuba nawe kubera ko atabaga i Kigali kenshi ariko rero
yaraje akajya dushyigikira tukajya noneho dushaka ahantu twahurira hariya kuri Sainte Famille tugategura misa Seigneur Nicodème rwose bidufashamo akadusaba kutaririmbikira ati ni nk'uko babimutegekaga n'abo hejuru tukajya tunonosora iz'Ikinyarwanda zariho mu misa y'Ikinyarwanda tugashaka indirimbo z'Ikinyarwanda tukaziririmba abakristu nabo bakabikunda cyane mwabaga muri nk'umubare w'abantu bangahe ubwo ndimo gushaka guhera muri iyo myaka y'igitangira kubera ko abantu benshi babikundaga cyane cyane babitewe n'uko babonye abantu nk'abantu bemewe muri Kigali nk'abambarushe n'imana bo ngabo nk'abo nakubwiraga babutorusingiza ndikwibaza mu misa hari abarimu bo muri Sainte Famille babidufashijemo cyane ndibukamo nka ba Karangwa Atanazi Karangwa Stani wewe Karangwa Stani abarimu bo muri Sainte Famille babidufashijemo cyane baza muri korali yacu Karangwa Stani Ibambasi Atanazi Kayitani babikunze kandi babizi bashobora gukurikira indirimbo n'abatabazi amanota ariko rero agakurikira bakamwigisha ababizi bakabifata kandi bari bahari rwose cyakunda kuvugwa cyane Solve mu bashinze korali Solve yaje nyuma gato muri 65 koko nari mu ba mbere twatangiranye yaje ate avuye he Sarumi yigaraga iwabo i Nyamasheke yaraje aturutse muri Congo niho yabaga kubera ko i Nyamasheke yari umuntu uzwi cyane kandi natwe twari tumuzi kubera abiganye nawe cyane nka bambarusha Imana abo ngabo na Sarumi yiganye na Kayibanda rwose icyo gihe bariganye mu iseminari mu Nyakibanda nene wamuzanye yatinyaga kuza urumva yari yarihungiye araza yikira iwabo i Nyamasheke bukeye baramubwira bati uzaza i Kigali baragukeneye aza anafite ubwoba ariko twese tumushyira aleze yari yarahunze muri za 1950 aza kugaruka i Congo agarutse hamwe iwabo i Nyamasheke nari n'umwarimu mbere yo guhunga bukeye kubera ko bagombaga bamukeneye cyane cyane kubera umuziki yari azwi cyane mbere abo biganye n'umuntu yaraturutse rwose ariko rero kubera ko bari bamuzi indirimbo ze bati uriya mbakwiye kuza i Kigali bakafasha n'abandi mu byerekeye umuziki nuko yaje kubona akazi kuri Radio Rwanda ubivuga ko ngo Kayibanda amuhamagara yamuhamagaye ngo aze kuririmba yamuhamagaye ngo aze gukora yamuhamagaye i Kigali cyane cyane kugira ngo uwo muziki we yo kuhamana iwabo ashobore kuyigisha n'abandi bakunda Solve rwose bamuhaye akazi nta kibazo kuri Kayibanda nawe yumvaga misa kuri Sainte Famille Kayibanda ntabwo yahazaga byinshi Kayibanda yakundaga kwibera gitaraga bwaki agahurira he no muziki kugira ngo ahamagara abanyamuziki baze muri Kigali yari afite abantu benshi biraga nawe ntitsi wabigendamo ariko na rero niho kumwegera bati duhamagara uriya muntu muduhera akazi solo kubera ko baziranye mu iseminari bariganye niyo bamumaze ubwo batuzaza i Kigali nta ufite ibyo ushobora gufasha abandi aje rero minani bari minisitiri
mwagiye muvuga abantu benshi bakora muri radio icyo gihe mwanarimbanye wagira ngo radio nakorera do Kigali radio rwa nakorera do Kigali bifitanye radio ifite ikintu yakorera do Kigali urumva Karangwa yakoraga kuri radio ari ushinzwe programme icyo gihe gyewe nari mu makuru urumva na Mbarushimana rero wakoraga muri finance tugahura kenshi ndumva kuri radio twari nka batatu twahakoraga Karangwa yagize role ikomeye muri Korali de Kigali rwose mo tukayaduhurira kuri Sainte Famille misa twatangiye kuririmba misa hanyuma nyuma ya misa tukayaduhurira muri paruwari y'abapadiri harya hafi ya Sainte ya Kiliziya tukongera tugategura indirimbo z'ubutaha Korali iravuka irakomera tubwira ibigwi byayo muri iyo minsi y'amavuka yayo muravutse koko urumva uko mwagendaga muhura nk'abaseminari koko mukabona ko no guhimba bitangiye kuza tubwira imihimbire imiririmbire ikomeye amategeko yayo kugira ngo mbese ube umuryango ukomeye uzwi mu mateka tujya twumva n'uyu munsi sesa icyo kibazo rwose kiramfasha kwibuka nibuka ko twatumaze gushyiraho korari twararebye tutikame nta gushyiraho korari itangiye kumenyekana tudafite personnalité juridique kwemerwa kugira ngo iyo korari imenyekane ubuzima gatozi ni ikintu gikomeye muri sosiyete dushyiraho komite nivuga ko Mbarushimana yari perezida Karangwa yari sekretere Katarayiha biro yari igizwe n'abo bantu uko ari batatu Sanzimana yarimo ko mukonseye Sanzimana zikunda umukwe wa Mbarushimana icyo gihe yari sekretere jenerali byatumaga iyo korari noneho ugira puwa no muri leta gusaba personnalité juridique byasabaga umuntu wabitugiramo Sanzimana yarabidukoreye rwose nuko indirimbo se indirimbo muziririmba mute buhanga muzwiho bwavaga he muri izo ndirimbo bwahimbwaga gute aho tumariye gusa na twararirimbaga misa kuririmba rero nk'uko nabikubwiraga ikiratini bari baragikuyeho twakoraga uko dushoboye aho soruvaziye yumvi twaranamubwiraga rwose tuti icyo uzatumarira ni uguhimba tuzi ko ubishoboye umaze igihe utabikora none ubonye umwanya wo kongera guhimba rwose biramushimisha nawe soruva araduhimbira pe ntabwo yahimbaga buri gihe guhimba si ibintu bikorerwa buri munsi kandi yaramaze igihe atabikora ariko ku ikintu navuga cyamufashije na nawe ni uko Kiliziya Gatulika yari nicyo yashakaga nayo urumva gukuraho ikiratini indirimbo z'ikinyarwanda zitabaho soruvu yari abonye ahantu ashobora kwisanzurira ahubwo byaramuvunaga ariko rero nawe si ibintu yakoraga buri kanya ariko nibura akaba azi ko muri gahunda ye yumva ashobora kuzajya ahimba nibura izi minsi mikuru nawe byaturutse rero rwose buri mwaka yageragezaga guhimbira umunsi mukuru ziriya ndirimbo za iminsi mikuru ikomeye witwa Ngirabanyiginya yaratangiye ahimba indirimbo yakunzwe mu Rwanda n'ugikundwa yitwa Nazutse ni yo rwose ya Ngirabanyiginya nari nshatse kuvuga ngo twaririmbaho tukumva iyo ariyo niba wize hari icyo wibukaho wayizi nawe nivuga mu kintu
yagiraga nyinshi ngira abanyigisha turacyari kumwe niyo mwibyo bintu mwana muriye ukuboko kwawe haleluya Nasoro bakajya ahimba nawe iyo ningira abanyakinye bayihimbiye iyo ni pasika Soruvu rero tuti Soruvu twamushyiraga ku nkeke tuti Soruvu urabona ko pasika tuyifite shaka ukuntu aduhimbira mu minsi mikuru Soruvu aratangira yahimbye Ascension oui bagabo mugari Mutangajwe n'ikimureba ku ijuru Alleluya Hey, yagiye ahimbira iminsi mikuru noneho nawe Oui, oui Ubwo icyo gihe hariho abahanzi benshi rero Ibyo byose yaje hari abandi yigana dushobora kumenya abahanzi bari mu cyane dushobora kumenya nk'urutonde rw'abo wibuka aho nibuka abicyo gihe uretse Matayo waje nyuma ariko abicyo gihe indirimbo zaririmbwa icyo gihe mu bahanzi ba kera iyi nyatubwiye ko yahimbye akiri i Roma ariko kubera Kiliziya Gatolika y'u Rwanda yari ikeneye indirimbo za z'iminsi mikuru cyane cyane mbese yari ikeneye indirimbo nyinshi mu Kinyarwanda kandi z'Ikinyarwanda urumva bari kuva mu Biratini bari kuza mu Binyarwanda Ikilatini muri Suma udafite indirimbo byari ikibazo gikomeye noneho ngira abanyinyi rwose ahinduye Pasika Soruvu nawe yumvaga ko afite obligation yo guhimba yahimbye nyinshi nabazaga nabahe bandi bahanzi bamugwa mu ntege cyangwa bari kumwe twari tuzi imbere ye yego nabyo zabyusa byusa rwose yari akiriho yari padiri ariko yari ikuriye yari padiri byusa padiri byusa stash nyamuziki ukomeye mu Rwanda arazwi Nawe bamuvugaho ubuhanzi nyine iyo bavuga ku Radio Kigali nyine ubwo natangiye Matayo yaje kuhimba cyane Pasika ye nziza yayihimbye Mariko kuko nawe yinjiye muri Radio Kigali nyuma oya yaje mu wambere yabaga yari substitute ariko yabaga kenshi ari Nyanza mu nkiko ariko ari mu Rwanda rwose urumva ko yazaga no mu yaje kuza muri korari ariko nyuma mwarayishinze mwariyoruganije yarashinzwe rwose ariko akaza akajya ahimba nawe ubwo yatangiye kuza kuririmba no kutudirija muri mu ndirimbo twajyaga muri repetition urumva Soruvu na Matayo nibo twagenderagaho Niho twagenderaho rwose yaje kujya nyuma gato ariko akomera muri korari izo ndirimbo za Soruvu ahimba Matayo yararirimbishaga Soruvu agahimba nari natangiye nkubwira izo yahimbiye Soruvu Ascension Pentecote ahimba ni ukuvuga ko ahimba misa yose akaririmba
agera kuri Detroit kugeza les ordinaires de la messe byose kahinda no ordinaire ni ntazi ni zisanzwe za kibye na Gloria ariko agahimba nibura Detroit kahimba cyo gutura Abo rero ubwo abakorari irashinga ifite abahanga ifite iki ariko imikorere irimo n'imiyoborere twagiye dutekereza abagiye bayiyobora ushobora kubibuka kuvuga ngo twayishinze iyoborwa n'aba bikomeza n'aba tuhimba yayoborwaga na Karangwa Sorvu yaje vuba rwose muri 65 ni Sorvu wayoboraga cyane ugenda kuvuga ubwo ni ukavuga ku gipimo kuririmbisha cyangwa kuyobora by'ubutegetsi by'ukuyobora oya ibyo by'ubutegetsi personnalité civile twarayibonye bitagoye ubwo ndakubwira mu ndiri kuyobora y'igipimo igipimo ubwo ni Sorvu turaza kugera no ku buyobozi bwa gitegetsi gutegeka ibyo ntabwo twabitinda kuko nta muri korari nta gitegetsi twagiraga twararirimbaga mutagira umuyobozi ubategeka avuga ngo ndi president iki si kandi ya komite y'abatatu ari ya komite nakubwiye ya Mbarushimana yaracurangaga Karangwa yaririmbaga Matayo yaje kuza nawe akayobora indirimbo na Sorvu na Matayo niho batwigishaga indirimbo bakaba ari n'abayobora cyane baranaziyobora rwose ubwaho hari kuyobora indirimbo nyine nabyo ni byiza cyane kubimenya ariko twashaka no kumenya mu kuyobora nyine nk'ubu uyu munsi twumva ko bagira komite irimo abantu benshi tukaba ziteze izo komite umuntu ahereye kera zo zabagaho ziteze ziyoborwa n'abandi kugira ngo umuntu abyumve komite nk'uko abantu bagira inama bakagira bitumira bakagira wiyobora twabaga mu ndirimbo inama zari nkeya indirimbo inama twagiraga zari zo kuvuga igihe tuzaririmbira izo tuzaririmba naho ibyo gukoresha inama yo kuvuga amagambo ntabwo byari bike cyane byari bike rwose maze kwiyumvira uko Chorale de Kigali yashinzwe mubibwiwe n'abayibayemo bayizi neza ntidushidikanye ko hari byinshi mumenye mutari muzi iki cyari igice cya mbere ubutaha tuzarushaho kumenya uko Chorale de Kigali yagiye yubaka ndetse n'ibikorwa bikomeye byayiranze mu myaka ya mbere tubararikiye rero kutazacikwa n'ikindi kiganiro kibamenyesha amateka nyayo ya Chorale de Kigali turabashimiye mukomeze munyurwe n'ibyo Chorale de Kigali bagezaho ku mbuga nkoranyambaga zayo nka Instagram Twitter Facebook na website yayo ariyo www.chorale-de-kigali.rw ushobora kandi kutwandikira kuri email ariyo chorale-de-kigali@gmail.com kandi ntimwibagirwe gukora subscribe kuri YouTube channel yayo kugira ngo mujye muhita mubibona bikigeraho tubifurije amahoro y'Imana.